none yo median ya bukuru na Piero hakorwa na na Kevin na Kevin tuvuga ko izabikomeye ire median ya Real Sport izabiri kurundi rwego kazo kwa gatandatu sikera sikera kwa kangahe ipimo ni kwa gatandatu kwa gatandatu Piero ntazakina Piero ari muri equipe ya kabiri nuvuga ngo azakinisha nubundi Breze na Breze Kevin yakoze imyitozo ejo yakoze imyitozo mu kira muri equipe ya kabiri akora uyu munsi akora nejo ntabwo ni uyu munsi ubwo turaza kureba turaza kubireba biraterwa n'umutozo imyitozo ya match bakwa kane Piero agomba gukina nubundi kwa gatanu Piero ukora igiciza imyitozo ya match iba kuwa kane iminota 90 isanzwe ine n'itanu ine n'itanu kuwa gatanu mugakora iminota 40 ine n'itanu umutozo ukabishaka ari njye akoresha isaha Museveni adukire mu highlights zariyo nta kibazo rwose n'amafoto yo kuzera imyitozo y'uyu munsi ni igaragaza uzabanzamo birabyo kuvuga ngo koze mu kipe ya kabiri byari ngombwa nyine niyo yarakiza niyo yarakiza ariko uyu munsi igipimo cy'umutoza imyitozo yo kuwa kane iba nka match kugenda no gusimbuza arasimbuza cyane weva mu nkuru mu ya mbere jya mu ya kabiri weva mu ya kabiri jya mu ya mbere jya mu ya mbere agenda abasimbuza ninabwo bari gufata abasimbura icyo nemera biranashoboka ko umutoza afite principe ziwe agenderaho bifitewe n'igihe Piero agiye ariko abantu bamwegere barimo basasha n'abandi musobanurire umuzungu ko kwizera Piero niyo yakora umwitozo umwe arusha abakinnyi bose rero ko ufite bakina kuri uwo mwanya kuri gatandatu none si burayi ntubibona ko umukinnyi agurwa mushya kuwa gatatu ahubwo amahirwe muri weekend agakina ntubibone wayataza no gukora ikosa ngo aze kwitiranya Mukura na polisi yakinnye nayo match ya Mikare ataza kwitiranya na Nyanza ni Mukura ikomeye ifite median iri strong cyane niyo mpamvu mvuze ngo muneza ni muneza ni muneza Patrick Eli munyagihugu na Vensa na Opo Kumbensa ndashaka gupima iyo median yari ikomeye Opo karasanzwe kazungu uri yagarutse aratsinda ragarutse na hanta no umusikora mwiza uko yasubiye inyuma kazo yari koroze wewe yaragarutse wimbesha koroze wimbesha rena ndezi nyitoze ya mukura na nyiwe ntabwo mubesha ariko icyo ngubwe kazo uko yasubiye inyuma nabo niyo mufinisha abafite abakaseri babiri bavuga Robert Kubosha uri yabo kuko cyo cyo rwanda rumwe aca kwa Mackenzie mukode karindwi muri zinyarwa bwo uko mubona uzaseka eh uko yari koroze ubishoboye hari abantu bakorera mu rugo eh na nafata imodoka nona igiri huye amara y'iminsi biratembere buriya Francis SG wayo yize Manchester Masters yabonye Bruce Randa naranga Francis cyangwa Dana Francis Dana yaje yone ko Francis yize yo yabonye umwanya kujya kwiga Canada arabyanga yaransekeje abona wo Randa narawanga ko numufana wa Manchester ukomeye ategereza umwanya wa Manchester niho yagiye kwiga yaratubwiye ngo abantu barandani rero Manchester na Arsenal iyo zibukine Old Trafford barahamagara bati mudushakine imyanya yo kurara ntawe ugenda umunsi wa match mu Rwanda abantu bashatse rero ubyo nabo babwira umuco abantu benshi bakwiye kugihuye ejo bakarari huye bakirirwa huye n'abantu n'utazi umupira akagwa ati habaye iki kwihuye hari abantu benshi imodoka ni urujya n'uruza amavatiri abateze volcano horizo uruhuri kwa gatandatu wabiro eh Real Sport imeze neza Saddam stade za Paris bya kugenda abantu birukanka na kamera zibandikira mugende wa munsi wa match ntabwo ari byo bagende kare keretse wa muntu wari ufite impamvu ikomeye cyane kwa gatandatu nimubuza kugenda ni ugomba kuramuka agihuye ari ku mureyo wese uwamukura wese ukunda umupira wundi ufite amatsiko nko tuyafite kuko aperiza kintu ku cyumweru yego no mufana wa peru bishobe agomba kuba ari huye ku cyumweru akabona kujya igicumbi igicumbi ngomba kuba muryama ejo ndararikira aba ukuntu umupira wese kuri ari huye biranoroshye abareyo nibajyane na Rayon Sport kuko Rayon Sport izaguruka ejo kurushwa abantu babitekereza Rayon Sport izaguruka ejo bagenda bayiherekeje izara ari huye abafana ba Rayon nibagende bayigaragaje eh bajyane nayo imodoka zikurikije buryo binjira umujyi wa Huye bahunyeganyeza bahunyeganyeza bavuga bataturaje aho muri musoke mu mazuru aba moto abimodoka iki aho banyuze hose ngiyo rayigeze imuhanga ngiyo rayigeze ruhango ngiyo igeze Nyanza zarusatira Rayon Sport izagera Nyanza bazagera Nyanza babanze bajye gutembera mu rukari ibyo birori dukeneye ibyo bajye gutembera mu rukari kazu bave mu rukari bifotoze bahite bajya gutembera mu bafana ba Rayon Sport mu bafana ba Rayon Sport bari Nyanza ku karere bazajyayo bahanyure batembera abantu benshi barwa rutabura fan club zakaniye bira bituba ni burayi dukeneye kwibona mu Rwanda hari yitwa niba Pierre yagiye mu majyepfo niba Pierre yagiye mu majyepfo ukeneye kubona umukara n'umwe itike ya make tubaye tubakopeje hakiri kare ejo mukude twari turi kumwe hano hasi umuntu muri mukuru atubwira ni noti ya bibiri
Mukura ifite icyo bita ngo ni Mukura Day izatangira ku munsi we izabe ku munsi we ubwo urumva bivuze ngo match iraremere ku rwego rukomeye cyane Bigirimana Augustine gendejo Gutierrez wigenda kwa gatandatu gendejo hakirikane Ugusi ugikangura abafana ba Rayon Sports hari promotion iburayi ntabyo kuvuga ngo ibi nibi ibyo bivuze ko score yabazaniye abafana ba Rayon Sports score eh iro ni promotion Seveni nabanze Tereke kamera hano muri studio tubereke utu tuntu dufitane imbere yacu. Ku bwatsi bw'amacupa. Aya ni amazi kazu. Ni water kazu. Aya ni amazi rwose. Aya ni amazi. Aya ni amazi rwose. Ndayanywa rwose nta kibazo yangaya. Niyo mpamvu handitse ngo water. Virunga mineral water. Virunga wayibonye. Se bwiza bwa Skol. Turi kumwe na hano muri studio. Mukude. Mukude you see? Abantu ni barebe murabona rino chupa fite ubwo mugihe ukibereka icupa rero abafana ba Rayon Sports mu menye abantu barebe iri chupa ubu nubwiza bwa score bwa Seseka iwacu muri studio score yabazaniye promotion yagikundiraho ushobora gucinda tsindira jezi ya Rayon Sports ikazi ya score mart gusangira n'abakinyi ba Rayon Sports nyuma match umupira wo gukina ubwo ni baro natike zo kuzana match zose Rayon Sports zakira sezitaha ubwo rero igihe ufite agafunguzo ngaho kwanza mbanze akira rwose nyongobeze abantu bari buko iyo dukora nkaza wasafi arya twa dukora duhagaze kazu kamane ngafungure iranoza niza cyane ho iri cyashigano cyabo kamane numva ibyiza bya sko nubize se ko joroma cyane kugira ibyo hizaza ni systeme za wasafi muzare joroma cyane kubanza kugira ibyo hindura byo kwicara amasaha 3 kamane suke numva ukuntu bimera mugiye anta ari kuyasuka joroma hari byo cyene kubanza kugira ibyo studio agira nk'ya wasafi kumvikana ya hindu uhagarara ya hindi numva ibyiza bya skoro ushano kwigorora nyine uhagaze gore muri iyo promotion ya score bari anta burya nkwa virunga wota ubwo rero igiye mu nyamukuru tureba reka mbabwire no gutsindira siko bimeze se mukude eh ritcyo gorekeza Rayon Sports mu kino muza mahanga kamari nanye nyosome wa muntu nako byoroshye nyosome mu icupa cyangwa nyosome reka nyuma mu icupa eh banzo nyongobeze abantu bareye byiza bya score bure wali limited score aya na amazi inzoga n'ibindi bitandukanye byose wabisangano atandukanye inzoga zinyoga nyuma sasa bose amazi mujye kuyanywa kakanya muri iyo gahunda bamaze bamaze kuri radio DSTV ndetse na social media platforms mushobora no guhamagara kuri 078 indi mibare ikaba 4 cyangwa ukandika message uciye kuri Twitter Facebook ndetse na Instagram Radio TV TN Rwanda bahita bagusubiza ubwo rero muze nkuranga agahita kubwira ati bimeze bite bimeze bite ubwo ni gutyo gahunda zifashe rero muri Tour du Rwanda twa turi rero kuri Rayon tuvuga tuti tuyinjiremo neza Rayon tuvuga tuti ko Piero yaje Rayon Sport Gemwira abantu ngo kuwa gatandatu amatsiko dufite niyo mufite. Kwa mugani wa nani mfite amatsiko? Wa Baraka Mpenje avuga mu macho yangu yanaona kama wewe. Amaso yange byabona muri stade nibyo na ubona. Amatsiko dufite iyi match kuwa gatandatu. Mfite amatsiko yo kuzamenya uburyo ki Niba upo ku mensa ari imbere ya Murenzi Patrick munyagihugu. Na amahoro Vensa. Bamusunikira imipira. Ese muhire Kevin Piero. Murabukuru bizabimeze. Muraruvaruka. Bizaba bimeze bite Moise Nyarugabo uko azaba yirukankana na mujyanama ubundi iriya match Mukogotia uko azaba bari kumwe na Makenzi baguruka Mantore Jean Pipi uko azaba bari kumwe nande Huseni na Huse Sena shaka kudakina gakina mitima Samuel na Clement. Mantore na Samuel bizabimeze bite. Jean Pipin azabaguruka. Ubundi amatsiko fitira amace ni amatsiko nani fite kuri Apple na Mukura. Ariko se ko nabanyunuza atsinda igitego aho nafite umwanya. Nde. Sanuko. Rori rwabitira kandi hari Musa Eseno. Musa Eseno umushyira. Musa Eseno azaba meza ate na Kayumba Hotel. Ndetse na Ngirimana kuri takereze Ngirimana Alexis ubwo azaba hanganya na Muhirekeve ubundi umuntu kuri aba kapiteni bombi bazaba bari kuri pressure muri iyi match ni umutoza wari ne muntu uzafite pressure kurusha abantu bose hana ndetse eh cyane umutoza rese utoza ikipe y'igitutu usaba gutsinda wemeza abantu kandi ni match y'umuriro uretse ni gitu uwa mukuru asarorewe utsinze PR urakamba kambye kuri Rayon wasobanura iki PR si wowe itsinze ni Kanisius yatsinzwe na Kanisius nyine nibyo ngubwira Kanisius atsinze PR wowe wowe utsinze Kazungu Kanizi yashyize mu mibare n'umutoza wa niwe bikomereye ni 5 Kanizi afite amanota 12 yatsinzwe imwe gusa nibyo 12 arahari bivuze ngo ariko ayo 12 kiya gakiro kurusha ni apeli naniranye ayiko ya 3 yanayisuye cyane noneho uri mu rugo bakinnya meza abiri niba uri mu rugo se uratsindwa gute ka ngo ubundi ku rupapuro yakabe mukuru arifite amahirwe gutsinda
cyane bitewe niba natsinze APR Kigali yayisuye abantu barebe mashusho ya match ya Mukura na APR heruka kuri YouTube channel yacu Mukura kabiri mu rugo Mukura ni ubundi yakabifite amahirwe ariko Rayon nayo ikavuga iti Mukura ni umukiriya wanje ubundi rwose wa ntangora aho rero niyo mpamvuga ngo amatsiko dufite niyo mufite ariko ari cyo mabwira ngo uyu muco wo kugenda umunsi wa match imodoka zibyigana ziteza kajagari oya manuka hakiri kare ejo niyo mpamvu navuze ngo abantu benshi 50% bashatse bagenda barakorera mu rugo 50% arijya ku kazi stade ya Mukura yakira abantu basaga 10,000 ubwo bivuze ngo stade zajyamo abantu 5,000 abariyo muyuzure abariyo uzagenda kerere cyangwa uzagenda nyuma birashoboka ko birashoboka ko ashaka kugera gasaba ubundi cyiza barabaye baguza amatike bagore guhera ubu amatike Mukura ibifate ku munsi w'ejo ikiri hanze gahunda yakire ku isoko bayagure kare abariyo ariko nibyo uzajya kurari huyeje zaranite azaranite kazo kubera ko 5,000 nibice cyane wagatana atazirwa yitemberera ajya muri gahunda ze numufana Mukura ga ushobora no kuba kuko abantu bafite amafaranga ni benshi ndungurutse mu mafan club Rayon Sport hari umwe mu bantu banyoherereje screenshot ya mafan club Rayon Sport kuno bihagaze bamaze kwiyandikisha ku kigero kirenze nibwo bwa mbere bibayeho muri iyi sezo abafana bariyo biyandikisha none ni ikintu cyanarenze ubwabo batangiye gukora contribution yo gutanga prime ku bakinnyi ba equipe Rayon Sport ubwabo bivuze ngo ibyo turimo turavuga ni match ifite uburemere kubera iyi mpamvu kubera impamvu ebyiri ni amakipe y'amateka icya kabiri Rayon Sport irashaka amanota kugira ngo igume ku mwanya wa kabiri mwanya wa kabiri ikomeza kwirukanka inyuma ya ekipe ya APR Kiyovu icya gatatu ku mwanya wa Kiyovu bisobanuye neza Kiyovu ni itsindwa nk'ubu Kiyovu ni itsindwa na Gorilla reka igatsinda bazabanganya amanota ikindi gikomeye cyakomeje ino match ni Mukura yanditse amateka yo gutsinda ikipe rimaze imyaka hafi ibiri irenga itaratu bisobanuye neza ngo Rayon Sport agize mu bwoba nayo icyo yakoze nibyo kuvuga ati Mukura si yayindi twamenyereye Mukura twabonye keretse ariko atinya ikipe natwe turi hano tubona 11 bakwiriye kubanzamo uyu munsi rero kwipanga biragoye niba Jibrin adahari Mantore Jean Pipi umuntu ufite rouge ni Jibrin ntabwo ari wa poko kuri Rayon Sport amakuru menye none Jibrin nyine Jibrin kuba adahari ego biratuma Mantore goma kubona umwanya ya Mantore nibyo kugira ngo warahusanga ku 10 niyo mpamvu umuvuduko uzabuhari amakuru abareyo meza mbabwira nayo ngayo ntimuze gucikwa kujya mu nzove ni umwe mu bantu bo muri staff Rayon Sport unyoherereje ubutumwa arambwiye ngo Kwizera Pierre Mansari ni uza buri gatandatu ka Rayon Sport ndani nanjye nabikubwiye ntabwo yakora imyitozo arambwiye ngo nubwo umuzungu yijijishakira ku ruhande ngo ariko umuzungu yabegereye inyuma y'imyitozo ngo arabwira ngo uriya muhungu nabonye uriya w'imoso avuga Pierre aravuga ngo Pierre n'urundi rwego yavuze ngo n'urundi rwego yavuze ngo n'urundi rwego ubwo abariyo Pierre mushyira imitima mu gitereko mumanuke n'ingoma zanyu Mansari ni uzabuyoboye ni bukuru Pierre Jean Pierre na Kevin ariyo mpamvu Mukura nayo umutoza nibeshya muri abo batatu bakaburamo umwe Mukura kwa heri nibeshya kazana Adams mu mwanya wa upoko Opoko wa merukina hafite bitago bine Opoko Opoko mensa wala bijivuga sezi shizi ariko yatweretse ko ashobora gutsinda mu gihe abari muri condition nziza kina neza Opoko inyuma ya Mantore Jean Pipe aguruka nibi munani nawe ndayarushye nibwo wazana Adams ariko Mukura 11 turayibona Rayon Sport 11 Rayon se kubera ko umutoza aje ariyo mwavuze ni Mackenzie ku ruhande iranze urundi izamu rifite Adolphe bidasubirwaho niwe nyiri umwanya batatu b'inyuma niwe nyiri urugo batatu b'inyuma ni Ndize Samuel Nige na Crema na mitima kubera ko Hussein ataramera neza ijana ku ijana hagati ya mitima na Hussein uretse abakinnyi bivanje umutoza niho akirimo kudusaba ngo bizaje kiramunde mitima arusha ko mitima anatanga na mpasi impira nuko abakinnyi bivanje ko mitima arusha Hussein Mackenzie buryo ibumoso mujyana amashora kuwacu Muvandimwe ntabwo arakira. Nibeshye. Muvandimwe ntabwo arakira. Mujyanama cyangwa iranze. Mujyanama n'uzaheza. Niranze. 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 Moyize Nyarugaba ari kumwe na Iranze. Ariko Iranze simwizeye. Ira passe. Kumbaraga. Donc Iranze ntabwo yagenda ngo agaruke. Bivuze ngo muri iriya system. Ntabwo byakunda. Uriya muvuduko wa Moyize Nyarugaba. Iranze bazagendana. Birasaba mujyanama. Uzima mu mujyanama nyamwemera. Mujyanama amaze gukina match za APR rega. Yakinye match bikomeye kandi abikina neza. Aho nange nashigikira mujyanama. Kuri centre ze ziri cadre. Mujyanama ko Iranze wamuza ni bibazo. Abantu bareba kuri Twitter no. Match ya Mekio. Murebe tumwe mu duce twagiye tubamo. Iranze iyo munyuza haragutega. Wende Iranze yaza. Uno muhondo. Arongera akakubita
akagutega bwa kabi agatege wa mu barongo yiruka ngo atange santere ari mujyana mujyana abasha kugerageza kujyana na kamashini kanyama ni babara uvandimwe bite bibihagaze gute aracyarwaye koje muri season yari ica hirya yacu guca muri ya macho mikari ya nyanza Moise Nyarugabo mujyanama igisubizo tuzakimenya kwa gatano barakinanye muri Heroes mukogotya barakinanye mu captain muri Heroes mukogotya na Makenzi igisubizo tuzakimenya kwa gatano batatu bahagati ibyo twabyumvise kwizera Pierre capitaine Pierre na bukuru Christophe yemiye Denis Nyimira harabara mu muntu umwe ubuhe ubwanje Muhammed kandi adakora imyitozo ararwaye adakora imyitozo kazuka ejo master ne ntava hari gusitira kareka ntava master ukuntu nabigenza nabo tukiyemo munyembara gumwe ni Pierre gatandatu kazungura ndabyumva umunani umunani na munani ni nuza abakaseri babiri ari kumwe akina box box bukuru ni uzajya ke ah Pierre ni uzajya ukinira imbere ndako nabigenza Pierre ni box box nibyo icyo komitekereza numva Pierre yaba defense midfield ari imbere ya defense none no bukuru agakinira aho hafi ariko amere nk'uwegeranya mu Hire Kevin uko bishaka ya mipira none ya mipira bukuru atakaje Pierre akaba aho hafi agahitamo kuvura de kuko icyo numva Rayon Sports yakudomini warya bitanu na bitandatu wabica ahubwo ya kubita bitanu kubera ko abo bakinnyi bose bashobora gutsinda byari byo rero kuri yatsinda Pierre yatsinda Kevin na Kevin nabo yasiga bitsinda nuko ngo atanatsinda atanga pasi nyinshi pasi aba yatanze uteza ku franc ahubwo nuza yarakize ameze neza nde hari yararwaye cyangwa onana onana aracyarwaye ntabwo azagaragara muri match ubwo babiri babana nubwo hari rero muranga Sanogo gute oya na Sanogo na Trekaho Sanogo na Musa Sanogo na Seno mukude ni batatu batanu babiri bimbere babiri numuntu bita Musa Esenu na Manase munatu mutatu nabo ngabo bagomba gukina kazu abandi batanu bari hari hanze yabonye atanze Manase no gutsinda kubigo abashaka kugira uruhande ariko atanga pase akeneye gukina ara crea atanga pase abirusha umuntu bita Sanogo sumukinye kazu Sanogo azabona imipira myinshi ujugunyira hirya rwose uwo muntu ushyira hirya kane gatanu gatatu gatanu kabiri nite gishoboka na kindi nashyiraho Manase nanjye Manase nta wundi wari izisanga idefanda cyane ko mukura akinisha bakaseri babiri tunazi muratu tukinwa mutuma akinisha bakaseri babiri ubyumva wowe ni ubwo no kuvuga ngo ni batatu aba mediateri batandatu n'abataka n'umwatakumwe kubera ko Manase yakina garuka Manase ni umediateri umuzungu aramubwira ngo wowe Pixar aramubwira ngo hagarara imbere singa ushaka inyuma byaramunaniye kuri onana hari byaba byisobanutse onana na Yeseno nabataka babiri ko kuri match ya Nyanza wabonaga ko bujuje ibisabwa batsinda ibitego babagari babiri ariko mutatu wamwibagije mutatu ntatsinderega arapasa pe ariko mutatu akina mu mediateri kazungu Manase ashoje champion ari gutsinda mu mediateri irubavu yabimanyemo turebe umuti watuma Manase akina muri iyo atake babiri kandi agakina neza reka tushakira umuti mu kanya ubwo rero reka dutumike gato cyane tugaruke ngirane n'amafana wa Rayon Sports mu kanya ngiye kubwira icyo muzakora mu gihuye ejo